Uyu nguyu David niwe muntu uri mu basore nange natanga uhamya ko nawe yumviriza nyinjoro. Nawe arahari. Yumviriza abashaka. Abasha yakumviriza kwa runaka akaje kwa runaka yakumviriza kwa runaka. Ni benshi nge ndabazi. Ndabazi bageze no mu basore bagera nko muri 15. Wewe waraye nko kungozinga. Njewe. Naraye numviriza n'ahantu hatatu. Hagaze muri santere ya Gatoki iherereye mu murenge wa Kabarore mu karere ka Gatsibo na gace kavugwamo bamwe mu basore ngo bakoze itsinda aho barara bazenguruka ingo z'abaturage cyane cyane ariko abubatse cyangwa se abamaze iminsi mike bakoze ubukwe. Abo basore ngo bagenda bumviriza uko aba bashakanye barara. Abaturage bavuga ko ibi batabyishimira nkuko bari kubigarukaho. Abasore isaha ya saa tatu guhera saa tatu saa yine barara amajoro bagenda akajya kumviriza kwa runaka kumviriza kwa runaka. Ubwo byagera n'injoro kwa kundi uko yumvirije wewe wakoze gahunda yo mu buriri agahita afatira akajya kwa runaka uko ayo makuru naha arahari. N'ubuyobozi bugira twagerageje kubabwira amakuru y'ubwo busoresore iyo bigeze n'injoro ujya kumva imirindi titi ubwo niwe bavamo kugira ute kwiba nyinjoro urumva amasaha ya nyinjoro umuntu akora byinshi. Ni benshi nge ndabazi bageze no mu basore bagera nko muri 15. Abo baturage nkuko babigarukaho bavuga ko hari umwe mu basore bahagarariye bagenzi be barara bazenguruka bumviriza ingo z'abashakanye. Umwe muri abo basore bavuga ko ari we ubahagarariye yitwa Kabirigi. Twaganiriye nawe yatubwiye ko iki kibazo koko bakunze kuzenguruka ingo z'abashakanye babumviriza ariko nyuma ngo baje kubicikaho nkuko abigarukaho. Ikibazo ngiye barimo kuvuga cyo kumviriza ibyo bintu koko hari nk'ahantu habaga habaye ubukwe nk'umusore arayashatse noneho tukavuga teka tujye kumva akazi kubikora neza rero nibyo ngibyo ariko urumva kigena n'abantu bagishaka nuko byabaga byagenze ntago mukibikora nyine se nahamya ko batabikora wenda bamwe namwe hari ababikora ariko nge iki gikuru ntago nyikibamo. Mwabikoraga mugamije iki? Kugamije iki? Nyine ari nk'ukuntu nk'umusore yabaga akuriye nk'aho ngaho. Kuvuga atari ko uyu musore washaka kuba azi gukora akazira. Noneho kavuga ati reka tujye kumva koko niba umukobwa wenda hari n'insugi twumve. Tukagenda turi igikundi cy'abantu benshi tukumviriza tugacaho tukitahira mu gitondo tukagenda tumubwira ati nayo ntago wabikoze neza pe. Twarabimubwiraga turi wa mukobwa bamukoreye neza akamenya ko uri umusore bye kabisa. Nyine ubundi ntabwo twubuse warara inyuma y'inzu bikavamo byageraga igihe nyine umwe agataha n'undi akitahira po kurambiwe akitahira hagasigara uwabaga ari n'umusore wabaga uri inyuma yabaga yabwa ati ncungira umutekano wanjye wo hanze tutagira abantu baza kumbanga tukaba turi kumwe nawe. Ubwo rero uwo musore tukitahira tukahamusiga ntabwo byari byoroshye. Wewe waraye nko kungozinga? Njyewe naraye numviriza ni nk'ahantu hatatu. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko uretse kuba aba basore barara babumviriza akenshi na kenshi gusanga iyo baje kubumviriza banabiba bakavuga ko ari ikibazo gikwiye guhagurukirwa ndetse kikaba cyacika. Ese abo basore mu bukuri barabumviriza ingo z'abaturage ubugira ngo abo basore sabajura aho n'abajura abo rero bavamo ubujura kuko iyo bumviriza ingo z'abaturage bagira ngo barebe uburyo bakumva ko nyirurugo ariyo nangwa atariyo none bakabona ubucuruzi nangwa se bagakora n'ibindi byinshi abo ni abajura yawe gucika ari bishobotse. Icyo gihe iyo amaze kumva ibyo mwakoze mu busaswa bwanyu ahera ko akajya kwiba runaka akayakiba igitoki kiriho kuko wasinziriye uvuye mu bikorwa runaka. Niba wakoze ubukwe uri umugeni baraza nka komite turabizi bakaza inzu bakayigota bate twumve ko umusore wenda aza akazi da hanyuma komite kandi ni ibisambo ntabwo baje kumva ko wowe wasinziye bakingure n'ibyawe byose noneho babitware
usigara maramasa niko kumviriza ko ubuyobozi bw'aka gace abaturage bavuga ko babagejejeho iki kibazo ndetse nabo babizeza ko bagiye gushaka ingamba mu gukurikirana bamwe muri aba basore bagaragaza iyi myitwarire yo kurara bumviriza abashakanye bakaba babasha kuba bakemura iki kibazo nkuko bakunze kukigarukaho. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo. Ni bamwe mu baturage batunga gatoki bamwe mu babyeyi batita ku bana babo bigatuma bishora mu muhanda. Ibi bikabaviramo kudakandagira mu ishuri bityo bakagira imico mibi harimo gutega abantu bakabakubita bamwe bakabambura utwabo ndetse n'ibindi bikorwa bigayitse bigiye bitandukanye. Abaganiriye na BTN TV ibi nibyo bagarukagaho. Abana bagira urugomo cyane ku bantu kenshi bakunda kwa batuka ba nyina ibintu byinshi nyine. Rugoma naho rutaba ariko hano hano mabaye hafi imyaka ingahe hafi 7 ariko hano harimo imbobo nyinshi kuri bariya unkumere kuri bariya bamuteye icyuma kuva naza muri karitsiye bara mwana bamuteye icyuma ndamuzi bihagije ariko ni imbobo biraho mereye no kuri se ise nabo bana ari umuntu udafite ubwenge ukuze kuko nabo baherutse kumukura hano hirya mwirimbi ari gucukura imva ahora muri gereza n'umuntu umenyereye gereza bore kumubwira ibyo bintu ni nkuriya ni nkuriya mwana wewe kumubwira gereza ni nko kumubwira ikizi urumva nta akubare abana babanwe itineri nta mwana anwa nk'ibidatineri kumunsi arimo n'ikibazo kibiyo bya bwenge aba yanwe itineri eh ahora na gacupa ku munwa ubwo ikibazo cya itineri nacyo bakigaho bakabikemura na ni ubwihebe bw'abana ba busaba bangu biterwa n'iki no kudatozwa inzira nziza kumwe bamwe bataraba reba nkura mwana umutoye bateye undi mwana icyuma ntago ishuri bari na shuri yiga ntiyiga bura ndakeka atiga kuba tabya no mu ishuri gaje discipline yo mu ishuri bya bigaragara nyine ko udahaye umwana indero ngo niba tuvuga ni ikigero nge ndu umubyeyi ngiye mukabarinda sinze harya ninaha umwana nzaba namuhaye ihendera ngase w'umwana ugasanga ni ingegera ni imbogo arasinda arataha akarwana uwo mugabo aba ari guha umwana uburere sasa rero mba numva ko ababyeyi ariko tubigiramo uruhare yego barahari ariko ikintu nasaba nk'ababyeyi kwebwe nk'ababyeyi nk'ubu ndi umumama twagakwiye kujya twitwara neza nyine ku buryo n'abana bacu tubaho nyine urugero gusa ariko babona hari icyagakwiye gukorwa kugira ngo ibibazo by'abana bishora mu muhanda ababazwe nk'abamarine ngo kibe cyacika burundu. Icyakorwa ni uko igitekerezo cyanjye ni uko haba inyigisho z'abana zibigisha kwitwara uko umwana yitwara ku mwana yitwara muri sosiyete mu bandi kuko kwigisha kw'abanyabwenge niko gutuma abantu babasha kubaho neza. Ya rero icyakorwa muri make numva habaho inyigisho ku bana zigategura nk'uko leta yigisha amashuri asanzwe hakaba indangagaciro zigishwa abana kuko banavuga ko ngo umenyereze inzira umwana akiri muto azarinda asaza atarayivamo. Ni ugufashwa n'ubuyobozi gushyiramo imbaraga tureke ibi bintu byashika rureze muri karitsiye. Gusa ariko babona hari icyagakwiye gukorwa kugira ngo ibibazo by'abana bishora mu muhanda ababazwe nk'abamarine ngo kibe cyacika burundu. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuvugizi w'umujyi wa Kigali gusa n'ibyadukundira nyamara imyaka 2 irashize nubwo abaturage batangaje ibi ariko hari bamwe mu bana baba barahisemo ubuzima bwo kuba mu muhanda atari uko babishatse ahubwo ari ikibazo cy'uko nta babyeyi bagira. Nyamara Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aherutse gusaba abayobozi kuzajya bita kuri mwe n'aba bana bakabashakira uburyo kibabafasha ikindi kandi bakaba nabohereza ku ishuri mu rwego rwo kugira ngo ibibazo bigaragara bibe byacika burundu. Mu ishuri mu karere runaka abana 30% niyo baba 10% ntibiga ariko barahari bari muri ako karere. Habaye iki
wana chume kujana wakule kwa wajia muri ryo shuri ni wajie muhawa iki iki wazo se jichemurgwa nandi henu kwa fukuta jichemurgwa na wabijie yuwe harina wana riko wadafita wabijie jani kwa wazo na vyo tulabifite ariko icyo gihe ku bana badafite ababyeyi leta niyo mubyeyi wabo bana mwebwe abayobozi bo muri ibyo bice ni mwe babyeyi babo bana haba habaye iki rero kugira ngo abana bo kwiga bimara ukwezi bimara amezi bimara umwaka ninya aba habaye iki impamvu bidakosorwa ni iki twavuze tumaze igihe urabizi nabyo gihe kinini kandi bifite ingaruka sikuru uwo mwana gusa iyo babaye benshi bigira ingaruka ku gihugu cyose. Ibyo bitangaje nyuma yaho Biteni TV ibagejeje inkuru y'umwana wo mu muhanda abazwi nka Marine ateye umugenzi w'icyuma mu mutima akamuvutsa ubuzima. Ibi bikaba byarabereye mu murenge wa Nyamirambo, akaba ariho bamwe mu babyeyi basaba bagenzi babo kwikubita agashyi kugira ngo ibibazo bigaragara bibe byacika burundu. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni Biteni TV mu mujyi wa Kigali.